uyu munsi w'abagore se byibuze wo ukwibutse iki nk'umugore wowe munsi w'umugore rero uriya mugore utwaye iriya modoka waramenye umunsi we ubu se nkanjye kuva mu gitondo sindarya reba aho nkenyereye urabona ingo titanciyemo ntose kuba ntararya mvuga ngo nanjye ndi umunsi w'umugore ngo nawe ubonye cyakora ubu nkaye wa mukobwa yo kubera ko umeze neza umfashije ukampa igihumbi nkajya kunywa agafanta waba unkoreye nukuri rwose umfashije ukampa inote y'igihumbi nanjye nkagenda nkagura agafanta nkavuga nahuye n'umugore mugenzi wanjye arandemera waba unkoreye nukuri ufite umugore ndamufite kuri uyu munsi se wamubwiye iki cyangwa se wamukoreye iki kuri uyu munsi wa nshuti reba ukuntu umeze reba ukuntu umeze kabisa ubuse nzi ari hehe ahubwo ubunzi ari mu biki mu by'ukuri kwera inakuri mu yesha nakubwiye ngo rikura ba bantu bano b'imodoka gera mu modoka bavuga ati ni kwa kundi ni umunsi wacu ku byishimo byacu katuye amafaranga byacu yatu dutuye tariki 8 Werurwe urwanda n'isi muri rusange twizihiza umunsi mukuru w'abagore twita mu ndimi z'amahanga International Women's Day uyu munsi rero nka Precision TV twasuye bamwe mu bagore bari mu bice bigiye bitandukanye mu mujyi wa Kigali aho twasanze bamwe aho basanzwe bakorera ubuzima bwabo bwa buri munsi aho benshi bita muri Ziniya muri Kicukiro bakaba batuganirije uyu munsi uko batekereza uyu munsi w'abagore umeze uko bo bamerewe kuri uyu munsi udasanzwe bakaba ba bagarutse mu kuvuga ko na nyuma yuko abenshi bakomeze kwizihiza uyu munsi ariko bo batameze neza cyane bitewe n'amikoro bitewe n'ubushobozi buke bafite ariko ngira ngo ni umunsi w'abagore tutitaye ku mikoro bafite uyu munsi ngira ngo maze bakomeza kubibona abenshi aho bari bavuga ko batagombye kuba bishimira uyu munsi kubera ko batumva ko ari abagore kubera ko hari uburenganzira ababuzwa mukomeze mukene Precision TV mukora subscribe mukora share ndetse na like nyiriwe neza muraho muraho izina yawe ninde nitwa uwa jambo joni abantu umushoferi w'igare hano ku isoko rya zini yego uyu munsi turizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe abagore uyu munsi we wawubonye gute urawuvuga hiki uyu munsi ni ibyishimo ku bagore n'abakobwa ariko natwe turishimye cyane kuko abagore urebye mu gihe cya kera bari barambuwe agaciro ariko bongeye kugasubizwa ubwo rero muri rusange ni ibyishimo ubona se amahirwe ahabwa abana b'abakobwa cyangwa se abagore muri rusange bayakoresha nk'uko bagomba kuyakoresha koko amahirwe arabahabwa kuko iyo urebye leta yacu y'ubumwe iba amahirwe ariko mu by'ukuri hari abayabyaza umusaruro ariko nyine hari nabo ubona batayabyaza umusaruro yego uyu munsi nk'umuntu w'umugabo wowe ni iki ukora kugira ngo ufashe cyangwa se ugire icyo wamarira umwana w'umukobwa cyangwa se umugore muri rusange ukora iki kugira ngo ushyigikire uyu mwana w'umukobwa turi kwizeza umunsi cyangwa se umugore gusanga icyo nkora ni ukwifatanya nabo by'umwihariko muri uyu munsi wabagenewe ikindi cya kabiri by'umwihariko nkanjye nko mu rugo rwanjye mfasha umudamu wanjye mu mirimo kera tuzi ko imirimo yaharirwaga abagore ariko ubu turafatanya kabisa nyine muri byose murakoze murakoze cyane namwe murakoze rwose uwo munsi natwerega turawumva pe twumva ari byiza kuba babigiyemo ariko twakumva ari byiza bitewe n'impamvu runaka ntabwo uzajya mu aho ngaho uri buta mwana akaburara mfite icyo mfite nanjye najyayo ariko mu gihe nabyo mfite ntabwo ngomba kujyayo kuko sinakemera ko umwana wanjye agira ate aburara cya nanjye mbura cya nyumwe nabwiriwe ntabwo byashoboka kuko njya mvuye aha ngaha nahaje sinke n'umunsi twarimwe nasibye rero na ukuri ni mukajya muturenganya none se muravuga iki ku mbaraga z'abagore bishize hamwe ubu ngubu mwishize hamwe mukazaga wenda mubika nk'amafaranga gahoro gahoro mugafasha umwe ejo mugafasha undi ejo mugafasha undi ubwo bufatanye bw'abagore bo bishize hamwe bwo ntabwo bwavamo imbaraga zidasanzwe ikibazo ni kimwe sibyo amafaranga tuba dufite ubuse nimba najanga kuva mu gitondo
nkaba narunguka n'amafaranga 500 cyane aba nungutse senye sangaba narunguka 1000 ubu se nakifatanya gute ndi butaye nkaha mbagamizi mbona nyine nuko tutitabira ibyo baba abayobozi badukuriye kubera nyine ubushobozi bwacu kabone se hakorwa iki byibuze erega baduhaye imunga natwe twajya twitabira ibyo baba bashaka kuko tutabyitabiye nabwo bavuga ko ari agasuzuguro twashyizeho kandi nago biba ari agasuzuguro nuko natwe tuba tubona tugiyeyo nta kintu twabona none se uyu munsi wenda murasaba ubuhe bufasha muragira ngo umuyobozi wajyuma cyangwa se Leta y'u Rwanda ibakorere iki kugira ngo wenda mubashe kwa mwava mu bibazo mufite uyu munsi ngiye ikintu nsaba Leta ndayisaba igishoro iduhaye igishoro natwe twajya twitabira nk'ibyo abandi bose bishoboye bitabira kubera yuko ureba urareba ukavuga ati uyu munsi ni nakora ndaburara rero nagushobora kujya kwitabira ahantu ubona uri buburare natwe tugize amahirwe tukabona ubuvugizi twakitabira bisanzwe rero tubonye igishoro byaba byiza natwe twakitabira nk'ibisanzwe uyu munsi byibuze umunsi mpuzamahanga w'abagore wo byibuze ukwibutsa iki ukubwira iki byibuze niyo wenda utajya kwishima ariko iyo bavuze ngo ni umunsi w'abagore wowe byumva gute ndabyumva pe ndabyumva mbyumva neza ariko nakabyumva neza buriya kumva ikintu neza utagiye no kugikora cyangwa nakijyemo nyine nta kintu biba bimaze nyine urabyumva ukavuga ati kubwo mbyumvishije nta kibazo ariko nyine natwe babitubangamiye kubera ubushobozi bwacu ntago uzagenda ubuse ninza nshobora kuzanga nkavuga ati ejo nzajya hehe nzazangaha ncuruze ejo nzabuzakingenda hehe nanjye ngeyo baza babitwara nkabihindura urumva baba batwaye igishoro nta n'ikintu naba mbonye nk'umugore nawe uyu munsi uwufata gute ntacyo nyibutse kubera iki se nasubunde rego umuntu yibuka ari uko yari umuntu se yakivuka atari kubera iki se udakora nk'umuntu w'umugore nawe ngo ubashe kwiteza imbere ngo kubera iki utagomba kwiteza imbere nawe nk'umuntu w'umugore ngo ukore wibashe kwiteza imbere njye nta bushobozi nifite nose nk'ubu ngubu navuga ngo wanshimishije kandi umuntu aba yiriwe kuzuba nk'umwana wanjye mba namutaye iyo ngiyo naje guhiga ubuzima bwiwe ngo ndibuka umunsi w'abagore ntabwo ibyo nabitekereza natekereza iby'umwana wanjye mwebwe mubwira iki abagabo bumva ko buri gihe bahora bari hejuru y'abagore ese umugabo koko agomba kujya hejuru y'umugore cyangwa agomba kuba bangana bose bakanganya ariko ntabwo byashoboka ntabwo babyumva kubera iki batangana simbeze nyine bitewe n'imyumvire yabo urabyumva njye mba numva twangana ariko kubera numva nyine mwangana kubera iki numva mwangana kubera iki kubera iki nyine muhwanye ubushobozi buri abantu barumvikana erega umuntu ntago ufite amafaranga undi atayafite ntago mwakumvikana nubwo muba muri reve imwe rega ntago muba muri reve imwe aragusuzugura mwakangana se gute ntago mungana ni ukuvuga ngo umugabo wese ukurusha ubushobozi ntimugomba kureshya ugomba kujya hasi ye ujya hasi ye nyine kuko uba uri burya ari uko aguhaye atanaguha kandi nyine ukapoesha nyine ukihangana ni byiza ko umukobwa aho ari hose yategereza kurya ari uko umugabo amuhahiye cyangwa nabo bagira icyo bakora kugira ngo babashe kwiteza imbere kuri uku giti cyabo nawe abonye ubushobozi nawe yakikora nyine yakiha ntabwo ari ngombwa nyine ngo ahabwe iyo abantu bumvikana bavuga rumwe bakora ikintu kikajya hamwe ariko iyo umugabo aje afite 5 yaza agategereza ko uramusaba ibyo kurya aragusuzugura wareba kura burara ukavuga ati kanze mu muhanda nawe rero wabona icyo gihumbi yasanga watetse bikamushimisha kurushaho ariko yaza ayo yakoreye yayanywereyemo kimwe akadusohora no mu nzu ubwo rero nuko arangije hari igihe bagusohora no mu nzu ukabura uko ubigenza ukaza mu muhanda ubwo rero namwe muduhe ubufasha mudushakire ibanza mudehe n'igishoro gifatika
Ese igishoro cyagufasha cyaba kigeze nk'umurangahe ubu ngo? Ndago mu bihumbi ijana. Ibihumbi ijana byagufasha? Turakora ubuvugizi babafashe muve mu mihanda. Oya mudufashe ni ukuri. Urakoze cyane. Nta tindi. Tubifurije umunsi mwiza w'abagore mwese. Asante. Nawe twifurije umunsi mwiza w'abagore nubwo utari kubasha kubyumva neza. Asante nari. Asante. Urakoze cyane. Ukomeze ukomere ukomeze ugerageze ushoboye kose urebe ko wabasha kwiteza imbere ariko nanone ubuvugizi nabwo turabukora nihabe igishoboka baza abafasha. Nari nyine mutukore ubuvugizi nyine natwe twakwiteza imbere. Iyo bizize umunsi mukuru w'abagore nk'umuntu w'umugabo uhora byumva gute? Iyo bizize umunsi w'abagore nk'umugabo mbibona neza. Ariko mu buzima busanzwe ntago nayobona neza kandi nanjye mbayeho nabisinze uko nyungu nayo kubwira kabisa. Kubera icyo ubayeho na? Kubera icyo ubayeho na? Nyine ubona ubuzima mbayemo ni ubungubu urimo mbona munsanzemo. Si ibyo njya ariko natembereye kandi naho mshakira ibyo birayi ntahahari. Ni kwa kugera nk'ikihebe nk'igisambo nshakije ubuzima kuko bagenzi banjye ntago bankunda bashe kubaho. Ku byo bambuza gukora bino bintu ntabo bambwiye ati jya kwiba kandi ntago njye mbibashe. Abantu babikubwiye se bo baba bakora iki? Hebye ni bagwa ngo ni babayobozi bacu ngo batuyobora siko nabivuga pe bababuza gukora iki ngo batubuza ngo kuzunga ngo ntibyeme ngo ni imyana dufite nanjye nkareba umwenda ukuntu ari umwanda kandi ntunze ungaburira bikancanga nkibaza ukuntu umwenda ari umwanda kanjye kurangura aho ngurangura mbaha amafaranga nahura n'umuyobozi akabwira ngo iyo myanda ikuye he njye nkumva muri njye sinzi uko mbutwe mbifata nshuti yanjye kumva se byibuze hakorwa iki nge numva basi byibuze batubwira ngo tuve mu mana ngo turinzereje cyangwa ntango nta sinzi uko nabivuga bose pe sibyo icyo badukorera badugishoye kigaragara tubwako twakomasita nk'abandi cyangwa se bakatubwira tubasora nk'uko bigomba ko tubatiwe no muri mukasa gesura ya naya ariko abashe kubaho abashe kwisanza mu buzima busanzwe niba ari igihumbi banca nkakibaha bitewe n'imari mfite uko ingana n'uko bayibona sibyo niba n'ibitanu banca bitewe n'iyo mari mfite mbese bancuwe umusoro bakurikiye n'ibyo mfite uko bimeze ariko bakubwira kugira ngo bamve mu muhanda se nivamo ndakora iki ndakora iki ni ikibazo kabisa tugarutse ku munsi mukuru w'abagore ese koko wumva ko ubushobozi bw'umugabo bugomba gutuma ajya hejuru y'umugore we ubushobozi bw'umugabo umugabo afite amafaranga menshi ibyo bimuhesha uburenganzira bwo gusumbana n'umugore we oya ntabwo ari ngombwa ngo asuzugura umugore bitewe n'amafaranga afite ahubwo bo bagashize hamwe bakareba ikibura mu rugo bakakijyaho inama bakacyumvikanaho bakabana mu mahoro ndagasuzugura ntikazemo pe hejuru y'uburemere bw'ubusumbane buba buri mu rugo ntabwo byagakwiye wowe nk'umuntu w'umugabo ubona ari iki gituma aba bagore batinya kuvuga ikibazo bafite batinya kujya mu itangazamakuru ndetse batanishimye kuri uyu munsi mukuru wabo kuri uyu munsi mukuru wabo ndumva umeze neza arishimye ariko nk'uyu muntu turi kumwe bikorera kano gataru nta byishimo afite kuko niba yaranguye inanasi eshanu akeneye kubonaho 500 yo kurya kandi 500 yabona ari uko yagiye gutanga za nanasi mu muhanda ngo abashe kugira y'amafaranga yo kurya ntabwo arahanwa n'aba mugore uri kugenda mu modoka afite miliyoni yabise kuri konti ajya kuyibikuza akayishimamo ntabwo bateye kimwe pe ahubwo ibyo bigira ni uko abandi badufasha bakadukora nk'ubuzima bubi turimo bakaduha basi bakadutera inkunga ho gato bakagirwa uko badufasha mu bushobozi bwabo bafite bo bisumbuye baturusha ubushobozi ufite umugore ndamufite kuri uyu munsi se bamubwiye iki cyangwa se bamukoreye iki kuri uyu munsi wa nyinshuti reba ukuntu umeze kabisa ubu sinzi ari hehe ahubwo umunzi ari mu biki mu by'ukuri kwera nakubwiye ngo yashamba nakubwiye ngo rikora ba bantu bano b'imodoka agera mu modoka bavuga ati ni kwa kundi ni umunsi wacu ku byishimo byacu katuye amafaranga byacu yacu dutuje sibyo aho nkanjye ndi inzererezi niba nanamushize mu rugo navuye mu rugo mu gitondo umunsi ameze gute ubundi yanagwaye ajyanye mu rugo ntabwo mbizi kuko nyine ntabwo nuko rwose hari abayobozi ntibavuga ngo twabahe iradiyo buri munsi imodoka yica rivuga ngo baduhaye amafaranga ngo nituve mu muhanda ngiye nujuje stade maze imyaka 25 n'itanu nta n'igiceri cya senkani barama ngo mve mu muhanda gute bambwira ngo mve mu muhanda abana bari kwiga segonderi bakeneye amafaranga agahimbaza mu cyuta akajyanye ntabwo mwarimu yabigisha nzava mu muhanda nkora iki nta kindi kintu nshoboye mutuvuganire baduhe amafaranga baduhe ibishoro tuve mu muhanda ntuko dukore nk'abandi kuko nta kazi tugira niba byanga baduhe amajire noneho bavuga batanga ni rubanda rugufi ntabwo bafite bya bishoro bigaragara bategeke bati ni aya ngaya muzajya musora nk'abantu mudafite ubushobozi munini ariko natwe dukore duhahira abantu
nje numva ikibazo cyacu ari cyo urakoze cyane tujye gukora ubuvugizi eh hose tujye kubakorera ubuvugizi n'umutuvuganire twararenganye ubu abantu tubaho rwanda rugufi twararenganye rwose twararenganye basubu badufunge badukubite abana bacu barajya mu munzu tugasanga bapfiriyemo kubera banjanye kwa kabuga maze icyumweru nta kirengera abana banje bafite barya ruko nagenze nta mugabo mfite ubwo surumva abana nzabasangira hehe niho handu zasanga mayiwe bari nyinshi mu muhanda mukavuga ngo abana ngo baje mu muhanda gute kandi baje kubera ko nge mfunze nta se bagira ubwo rugasanga nyine abantu rwanda rugufi ya turi kuharenganira uyu munsi w'abagore se byibuze wo ukwibutse iki nk'umugore wowe umunsi w'umugore rero uriya mugore utwaye iriya modoka waramenye umunsi we ubu se nkanjye kuva mu gitondo sindarya reba aho nkenyereye urabona ngo utitanciyemo ntese kuba ntararya mvuga ngo nanjye ndi umunsi w'umugore ngo nawubonye cyokora ubu nkwaye wa mukobwa we kubera ko umeze neza umfashije ukwama igihumbi nkajya kunywa agafanta waba unkoreye nukuri rwose umfashije ukwama inote y'igihumbi nanjye nkagenda nkagura agafanta nkavuga nahuye n'umugore mugenzi wanjye arandemera waba unkoreye nukuri ngenda baremera mu kanya mwese ko muri abagore rwose umva ntago mbaho ubu ndatuye rero ubu nsi nongera kukuva impande uramenye ntumbeshe wa mukobwa nakubese cyangwa rwose ntumbeshe uri imfura bivuze ahubwo nyine nyunganizi niyo ngiyo mudukora ubuvugizi tuve mu muhanda pe ntacyo narenza abagenzi banjye babisoje nta bindi pe ntacyo nakongeraho uyu munsi byibuze ukubyira uyu munsi Uyu munsi kuri njye ni uburibwe nawe urabibona dore akabase kari ku mutwe kuva mu gitondo nta n'icumi ninjije ubu se nawe ntubibona na amashaza nacuruje kuva mu gitondo nta n'igiceri cy'icumi ndinjiza kuva mu cyakare uyu munsi bwo sinzi mbese n'icyerekezo kuri njyewe sinzi iyo biva n'iyo bijya pe nawe urasaba iki ngenda nyebagenzi banjye babivuze barashe ku ntego nta kintu narenzaho nyunganizi niyo ngiyo mudukore ubuvugizi tuve mu muhanda natwe dukore twiteze imbere ntitwanze kuva mu muhanda nk'abandi twabyemera cyane byibuze basi mwifurije umunsi mwiza w'abagore umunsi w'abagore nakubwiye ati n'uburibwe rwose sinzi iyo biva niyo bijya nk'uko mumaze kubyumva rero ngizo bimwe mu byo twaganiriye n'abagore kuri uyu munsi mukuru twizihiza umunsi mukuru w'abagore abo ni abagore bakora akazi gatandukanye hano mu mujyi wa kigali ku isoko rya ziniya aho benshi bakunze guhaya cyangwa se bagakorera ibikorwa bigiye bitandukanye dore nguko uko bavuze ko bizihiza uyu munsi udasanzwe uyu munsi wahariwe abagore noneho mukomeze mudukurikirane twaganiriye n'abagabo nabo baravuga uko babitekereza cyane ko abagabo nabo ari abantu bo kwizihiza ku munsi nk'uyu nguyu tunashimira umugabo uwo ari we wese ahari hose utera inkunga umugore cyangwa se ushyigikira umugore cyangwa se umwana w'umukobwa mu buryo bwose namwe umunsi turabizihiza namwe umunsi muri abantu twubaha mukomeze mukurikirane Precision TV mukanda subscribe ndetse na like mutajya gukora na share naho ahacu ho naho ubutaha.